muriki gitondo umutwawe mu fente ukomeje gushyira ibintu ku murongo ubunyanzara ubuzima rwose rusha naho bwagarutse. Reka twongere tubasuze inshuti bavandi mwese muduhema kubana natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana akomeza abane namwe muri gahunda murimo zitandukanye. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu, ni ku itariki ya 16 Werurwe 2024, aho tujya kugaruka ku makuru akomeye agezweho ku mutekano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aya ni amakuru agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zirebana n'ibiri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turarebera hamwe ibiri kurera muri Enoza M23 ndetse n'uburyo FARDC zikomeje gutegura imirwano kuri M23 mu gihe kandi kuri ubu bikomeje kugenda bigaragara ko M23 umunsi ku munsi ikomeje gushyira ibintu ku murongo, ibi ndetse n'ibindi nibyo tugiye kubagezaho dufatanyije n'imboni yacu iherereye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bagana Omar Shukurani munyemereye twakira imboni yacu maze itugezeho amakuru agezweho muri iki gitondo mu buryo burambuye. Bagana Omar Shukurani, wongeye waramutse neza. Nta gutinda, turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu, ni ku itariki ya 16 Werurwe 2024, turagira ngo utugezeho update zigezweho by'umwihariko ku birebana n'imirwano imaze iminsi iri kuba. Ese nayo makuru mashya agezweho muri iki gitondo? Muri iki gitondo kimwe utareka kuvuga uko hagati y'umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya FARDC bakomeje kurebana ingwe cyane cyane mu bice bitandukanye. Bimwe na bimwe urabizi neza yuko hari aho baba bahana imbibi, bamwe bakaba bafite nk'ishyamba riri hano cyangwa se umusozi uri hano, abandi bakaba bafite ubundi. Rero biragaragaza imyiteguro ikomeye cyane kandi ku mpande zose. Gusa urebye ibingibi ntabwo bikomeje kubuza umutwe wa M23 ubwisanzure ndetse no gukomeza kwereka abaturage yuko ubuzima aho mu bice bitandukanye rero bakomeje gukoresha inama, bakomeje gushyira umurongo aho abaturage rero kandi bakomeje kwishimira aba barwanyi ba M23. Nibyo nakubwiraga mu kanya umpamagaye. Aho ku munsi w'ejo byanzare habaye inama, abaturage bakishimira cyane umutwe wa M23 n'ubundi rero uduce dutandukanye n'ubundi bakomeje gukoresha inama zitandukanye ndetse n'ibiganiro bikomeje kugarurira abaturage. Yego, ngira ngo ibyo biganiro abadukurikiye ntabwo wenda babisobanukiwe neza uko byagenze, ngira ngo wadufashe ugasobanurira abadukurikiye ibyo biganiro uburyo byabaye ndetse n'icyo byari bigamije n'umusaruro byaje gutanga. Kugenderwa aho mutwara ugeze muri iyi minsi uri guhita ukoresha inama, ariko noneho hari igihe bakora ibiganiro ukabona ko ari ibiganiro binakora ku marangamutima y'abantu. Ku munsi w'ejo rero byanzare habaye ibiganiro aho baganiraga n'abaturage bakongera kubibutsa yuko abana babo M23 cyangwa se urubyiruko rwa M23 cyangwa se n'abagabo ari abana babo, bakongera kubibutsa ko babazaniye amahoro n'umutekano, barongera kubaha ubutumwa bw'uko abahunze bagomba kugaruka ndetse kandi banabizeza yuko aho bageze hose n'umunsi wa rimwe tuzongera kubaka. Bababwira bati ntabwo muzongera guhunga n'umunsi wa rimwe, abaturage rero nabo mu byishimo bikomeye bakomeje no kubaza ibibazo bitandukanye. Hari nk'abantu rwose byabaye byiza cyane ubwo umukomanda umwe yagaherezaga abaturage, abaturage barisanzura bamubaza bati ese politiki yanyu ni iyihe? Aje akarengane abafite ikibazo ko bajya kumubwira ko ibyago byo kwangirizwa n'abazarendo abandi ndetse n'abafuperi benshi, ukabona yuko umutwe w'abaturage n'abaturage bafitanye urukundo ndetse n'ubuvandimwe.
yego birumvikana nubwo haba hari ibyo bishimira n'ibyo banenga cyangwa si ibyo babona bibabangamiye ni nk'igiki abaturage baba baragejeje ku mutwe mu ventro bakivuga ko ari ibintu byabibabangamiye cyangwa se batari kwishimira urebye n'ubundi cyakomeza kuvuga n'ubundi ni urwango kuko hari abagenzi babo baba ari abaturage ugasanga bahagije ugenda ikintu kiratangira FDLR ngaho rero usanga bafitanye amaca bibiri basabaga rero ba emuventi bagukomeza gukurikirana ibyo ngibyo ibintu bimaze ngo byari bimaze gufata intera cyane hagati mu baturage muri biriya bice bakoreye n'inama ubwo rero umukambwe wabo bamenyesheje yuko cyane ntashaka agomba kuzajya aganira na telefone cyangwa se ataganira izo depo muri Nyanzare naho hatangiye kugenda hashyirwaho ubuyobozi ariko ntabwo bari bashyiraho ubuyobozi mu by'ukuri bwimbitse mu buryo busobanutse bwuzuye gushyiraho abafasha abaturage nyine mu mibereho isanzwe ubwo rero urumva bagiye bababwira uburyo bazajya batanga ibitekerezo uburyo bazajya batanga ibibazo ndetse n'uko bagomba kuzajya bafashwa byanga bikunze yego nibyo mu by'ukuri bwana Umar Shukrani ndagira ngo duhe ishusho ese kugeza ubu ngubu uretse wenda ibyo bavugiye mu nama nawo muri societe civile ubundi mu by'ukuri M23 iri kubana gute n'abaturage batuye muri ibi bice iri kugenda yigarurira ese bamwe ntabahagera bakavuga bati muje kuduteza ibyago bitewe n'uko kenshi FRDC yita igaruka ikaza kurasa yakifashisha indege cyangwa se ibibunda biremereye ugasanga iri kurasa mu baturage n'abaturage babibona nkawe M23 kubisha mu bice ishobora kuba nayo ibakurura ibyago urumva ibyo biri mu bibazo bamwe batangiye bagaragaza bakavuga yuko rimwe na rimwe hagira ingaruka ariko ikomeje gusobanura yuko ari yo mpamvu ikomeza gukoresha inama mu buryo butandukanye mu rwego rwo kwigisha n'abaturage kumenya gutangira amakuru ku gihe igihe babonye umuntu udasanzwe muri mukaritsiye cyangwa se witwaje intwaro mu buryo butandukanye bakaba bagomba gutangira amakuru ku gihe kugira ngo babone uko batabarwa ni nayo mpamvu rero yo gukora inama mu buryo butandukanye kugira ngo abaturage nyine bagire amakuru bamenye mu buryo bwo kwicungira umutekano ndetse no kumenya gutangira amakuru ku gihe yego nibyo kugeza ubu ngubu ni nk'igice abaturage baba bari gukora mu rwego rwo kubungabunga umutekano tuzi ko rimwe na rimwe hari abaturage bagira uruhare mu kwicungira umutekano binyuze mu marondo ese ibingibi aho ngaho byaba bikorwa cyane cyane mu bice bitandukanye umutwa M23 wafashe mbere ni byo bamwe mu bayobozi bagendaga bibutsa abaturage bahantu babigisha mu bijyanye no kwirinda umutekano bababwira bati nk'ubu ibihangano bintu bimeze neza ati za kiwanje ibintu bimeze neza ati namwe rero mugomba kumenya kwicungira umutekano harimo bamwe rero mu rubyiruko n'ubundi mu bice bitandukanye umutwa M23 wagiye wigarurira bagenda bahabwa n'ubundi inshingano zo gufasha abaturage kurinda umutekano urebye bisa ntabwo birafata cyane ariko mu bice bitandukanye umutwa w'umuventura umaze mu minsi bigenda bikorwa rwose yego bigenda bikorwa kugeza magingo ajya umunsi ku munsi biragenda bigaragara ko urujya n'uruza rwa M23 mu kwigarurira ibice bitandukanye navuga ko biri kugenda bifata indi ntera ndetse kugeza magingo ajya urusaku rw'amasasu ruri kumvikana mu bice bya Walikale aho M23 yazindutse igabwa y'ibitero n'abo ku ruhande rwa FARDC ubundi mu by'ukuri ndagira ngo nkubaze ku munsi w'ejo nibwo wambwiraga ko hari abasirikare batorejwe Kinshasa bamaze kugera mu ntara Kivu y'Amajyaruguru ndetse ari n'abandi batorejwe mu bindi bigo bya gisirikare baje kugira ngo bayobore bagenzi babo kuri uru rugamba ese twakitega iki ku mirwano ishobora kuba igiye gukomera muri iyi teritwari ya Walikale ndetse na Rubero nyuma y'uko hamaze kudiployingwa n'abandi basirikare bashya batari bamenyereye intara ya Kivu y'Amajyaruguru urumva mu by'ukuri icyo kwitega njye njya nkunda kuvuga ngo reka tuzabanze turebe urugamba mu by'ukuri aho rugana kubera yuko
muri iminsi igisirikare cya FARDC rwose kuba wakizera ukavuga uti kigiye guhindura byinshi kigiye gukora ibitandukanye n'icyo cyakora ni ibintu bigoye cyane kuko nk'aba basirikare abenshi usanga ari abashyashya usanga baza ku rugamba n'ubundi bikarangira bibananiye ubwo rero icyo twakwiteganya nkurikije imbaraga ndi kubona umutwaro w'inventure ufite none ni ugukomeza kwigarurira ibice bitandukanye kuko bisa naho FARDC rwose yataye yacitse imbaraga ku rwego rwo hejuru yego Bwana Mari Shukurani hari ikintu nibaza kenshi umusirikare aturuka mu bice bitandukanyeje mu ntara kivu y'amajyaruguru yiyemeje ko agomba kuba yakubite mu Ventura akayisubiza inyuma ariko nyuma y'iminsi mike ahita tuza ndetse tukaza kumva amakuru ko yahunze cyangwa se yongeye guhindurirwa akazi bindavuga nshingiye ku byabaye kuri Lieutenant General Chiko Chitambwe waturutse Kinshasa avuga ko agiye guhindura kiza ibirenge bya mu Ventura ariko kuri ubu ngubu ibyo nibyo byahindukiye byerekeza mu buhungiro ubundi ubona bipfiraye cyangwa se bigenda gute kugira ngo umusirikare FARDC ubushe ku mirongo y'imbere y'urugamba afite amashagaga ahamara iminsi mike duhite twumva inkuru itari nziza kuri we cyangwa se gutsindwa kwe guhite kusakara ku batuye isi bose biterwa n'iki bo imakuzo ni nyinshi kubera ko byanga bikunda uyu nguyu n'ubwawe wari urugamba ariko ntabwo ari mu Rwanda ikiriho rero magingo aya ngaya gisirikare cya FARDC gisa naho cyarangije gucika intege ndetse bikagaragara yuko benshi batagifite patriotisme bitewe no gukomeza kurwana urugamba ngira ngo ku munsi w'ejo nibwo nakubwiraga ko bamwe mu basirikare b'abarundi nabo batangiye kugira kuri M23 urumva umusirikare w'ubu ntabwo ashobora kuba yafasha uw'igihugu n'ubundi kwenda guhangana n'uwo mutwe witwaje intwaro ikiriho impamvu zo ni nyinshi ariko cya kane na mbere ni uko FARDC isa naho yarangije kwicwa n'igisirikare mu by'ukuri kidafite organization magingo aya ngaya bitewe n'uko nyine harimo uruvange runini ikindi kandi hazamo ibibazo byinshi cyane by'indani ni aho usanga bamwe mu bayobora urugamba abasirikare bamwe na bamwe ari abagambanyi cyane cyane bitewe n'ingano ni bakigurishiriza imitungo y'igihugu aho wakurikisha ibyo ubona ni igiki watubwira nk'abantu bakurikiranira hafi bijyanye n'iyi mirwano ishobora kuba byaba bigiye guhinduka kuri iyi mirongo y'imbere y'urugamba imaze igihe iri kuberaho imirwano wenda biracyagoye cyane guhita tubona impinduka kubera yuko ngira ngo wenda mu minsi ishize mwagiye mubona uburyo igisirikare cya FARDC ubwabyo muri parade yabo uburyo kibaba bitwara uba ubona nta kidasanzwe ugereranyije n'ibindi bisirikare mpuzamahanga cyangwa se ibisirikare by'ibihugu by'ibituranyi rero urebye ntabwo wahita ubona ngo hagiye guhita hahinduka iki noneho ahangaha ngo tube twatangira kubibona kereka nyine nibagira ibyo batwigaragariza imbere ku rugamba bakagira ibyo bazakemura ariko umuntu yazamenya ngo bimeze gute kugeza amagingo ya kenshi twumva hari kuba imyitozo ya bamwe mu basirikare ni gake twumva hari gutozwa abazarendo kandi abazarendo kenshi nabo bakomeje kugaragara ku rugamba ubundi aba bazarendo tubona bari ku rugamba baba barakuyeho amasomo ndavuga ajyanye no kujya ku rugamba ko ari gake twakumva abazarendo batozwa ubu bumenyi babukore Bwana Mari Shukurani urumva ubumenyi bwo bw'abazarendo navuga yuko ari ntabwo ntabwo kubera yuko abazarendo ni abasivire n'uburyo byateganyijwe byo kugenda ngo babashyira mu cyiciro cy'ingabo z'abaregerivite ubwo ndavuga aba inkeragutabara nabyo nta kintu mu by'ukuri cyari cyakorwa ku bijyanye no kubakira n'ubundi mu ngabo z'abaregerivite urumva nta ntakirakorwa mu by'ukuri nta myitozo idasanzwe yari yakorerwa aba bazarendo mu buryo bugaragara yego reka tumanuke kuri uyu muhanda bubumbi kagara rucuru katemba rubare bugani ndetse no mu bindi bice bitandukanye tukomereze karenga biruma
Kuri ubu ngubu biri gutangazwa ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imaze igihe ikorana na FDLR igizwe na bamwe mu basize bagize uruhare rukomeye muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Biri gutangazwa ko FDLR kuri ubu ngubu akayo kashobotse ko M23 ikomeje kugirenza inshuro, ndetse mu butumwa wampaye wambwiye uti benshi mu FDLR kuri ubu ngubu bari kuvuga bati turi impunzi z'abanyarwanda, ntabwo turi abarwanyi ba FDLR. Kugeza ubu bizifashe gute bwana Umar Shukran? Ndabona yuko navuga yuko nyine ari kigaragaza nanone imbaraga z'umutwe wa M23. Usibye no mu byo bice hari n'ibindi bice umutwe wa FDLR wari waratangiye cyangwa se wari zakara akajya he mu buryo butandukanye. Hari n'ayitwa Kisuma, hari n'ayitwa Ngenge, hari n'ayitwa Bushimba. Aha hose rero muri iyi minsi ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye kubera yuko umutwe wa M23 wararagose ku rwego rwo hejuru, ku buryo ubu ngubu umutwe wa FDLR ibyo ari byo byose ugiye gusaba noneho imbabazi, kubera yuko ikigaragara nta muwe noneho umutwe wa M23 bafitiye kandi warangije. Navuga ko ari ukubaca ruhinga nyuma cyangwa se kubaca inyuma mu rwego rwo gukomeza n'ubundi guhangana nabo, kubera yuko bari bakomeje n'ubundi gufasha igisirikare cya FARDC. Rero bamerewe nabi ku buryo batangiye guhakana ko ari abasirikare, bakavuga yuko nyine ari impunzi. Yego, nshingiye ku byatangajwe n'uyu muvugizi w'uyu mutwe uyitwa Kire Ngoma, nawe yagize ati turi impunzi z'abanyarwanda gusa, ntabwo turwana na M23. Mu by'ukuri kuba kugeza kuri uyu muntu utabihakanye gukorana na FARDC ndetse no kurwana, byaba bitewe wenda n'uburyo M23 ikomeje kuba yabarasaho umuriro cyangwa na mayiri yo kujijisha kugira ngo ikibazo kidakomeza gufata indi ntera. Ndavuga mu batangaza ko FDLR n'ubundi ikomeje kugira uruhare mu kugira nabi Abanyekongo. Urumva kuba baratatswe bwarabaratatswe, ariko kuvuga ko ari impunzi ibyo gusa ni ukubeshya ni ukugira ngo gusa nyine bifatwe nka bimwe ni za propaganda nyine zo kubeshya isi ngo bagire ngo wenda bashobora kuba baravuye mu bikorwa byo gukomeza guhangana cyangwa se kwitwara nk'imitwe ifite intwaro cyangwa se ya gisirikare. Kubera yuko hari n'ibitangazamakuru bimwe na bimwe uyu Kiri Ngoma akomeza kwemerera yuko n'ubundi bagishaka ngo impinduramatwara mu gihugu cy'u Rwanda, kandi ko ingisaha n'isaha n'ubundi ngo bashobora kuzinjira mu gihugu cy'u Rwanda kandi barwana. Ibyo yabivuze ejo bundi simubeshyera ubwo yabazwaga ku bijyanye n'urupfu rwa perezida wabo Byiringiro, akavuga yuko ngo akiri muzima, ariko akongera kuvuga yuko ngo bagishaka impinduramatwara. Rero urumva kuvuga ngo ni impunzi byona ni ibinyoma byambaye ubusa rwose. Yego, reka dutere intambwe ndende twerekeze wa Rikare ndetse na Rubero. Mu makuru wambwiye uti kugeza amagingo y'abaturage benshi bakomeje guhunga kuko babona ko akara gace kaba kagiye kuba ikibuga cy'imirwano, ndetse bakavuga bati dushingiye ku kuba FARDC irwanira mu bice bituyemo abaturage, twe duhisemo guhunga bitari byakomera cyane. Umwe kuri muri ibice bya wa Rikare ndetse na Rubero ni uwuhe bwana Omar Shukurani? Ibi bice ni ibice birimo ubwoba bwinshi, urabizi ko hari uduce tumwe na tumwe umutwe wa M23 warangije kugeramo. Rero ubwoba bukomeje kuba bwinshi cyane cyane ku bice bimwe na bimwe abazalendo baherereyemo ndetse n'abafardes. Rero bakaba bakomeje nabo guhunga, yewe rero bigatuma rimwe na rimwe n'abaturage babakurikira. Ni ibice rwose ubona yuko byiganje n'ubwoba bukomeye, aho n'ubundi bakeka ko umutwe wa M23 ushobora kugenda uhafata, dore ko n'ubundi nimwe mu bice byawo wagiye nahafata noneho udakoresheje imvune. Yego, kugeza ubu ngubu FARDC ihagaze gute? Wari wampaye amakuru arambwira uti ku kibuga cy'indege gito cyahitwa Mpinga FARDC iri kugenda deployinga ibikoresho bya gisirikare gake gake. Ese hari n'abarwanyi bari kuzanwa ahangaha yo wambwiye hitwa Mpinga? Abarwanyi ba M23? Oya, wari wambwiye uti muri aka gace hari ahantu hari ikibuga cy'indege FARDC ikomeje kuzana ibikoresho.
n'ibikorwa byo bikomeje tujye naho ngaho ari kibuga hari n'ahandi hagiye hari inyongero cyane cyane mu bice by'amashyamba n'undi ho bakoresha bakomeje gukoresha amakamera za burende bazana ibikoresho bitandukanye n'undi mu rwego rwo guhangana n'umutwe wa M23 wa gusa n'ibintu bakora n'ubwoba bukomeye bitewe no kwikanganya mu gisirikare cya M23. Yego bwana Omar Shukrani, reka dusore zanga tugushimire cyane ugukomeza utubera imbono ugenze kwa updatinga kuri uyu wa gatandatu ugenze ugezeho amakuru mashya kubira ababigezweho ku mirongo y'imbere y'urugamba ndetse no mu bindi bice bitandukanye bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Murakoze.